M23 nyuma y'aho bamaze kumenya amayeri akomeye ingabo za FDN ndetse n'ihuriro rya FARDC mu bice yagiye ifata ndetse bikomeje gutuma n'ubundi bigaragara ko M23 yaba yaravumbuwe umutwe wakoreshaga ndetse magingo bakaba batangiye kugenda bagenzura abatuye mu makaritsiye bagiye bafata kugira ngo barerere hamwe buryo ki bafata amateka abasirikare batandukanye bigize abaturage bari mu makaritsiye agiye atandukanye ndetse bikaba byaratumye bamwe mu basirikare ba23 bagenda babahondagurira mu bice bigiye bitandukanye M23 yafashe. Birabivyuya ivy'inkuru ntabwo bisanzwe muri iki gitondo cya kare ku igenekerezo rya 28 Kigarama 2025. Ndakubwira ko abakonikoni n'abapfumu bagose amarimbi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibyo wumva ni ukuri, ntabwo nibeshye, kandi nubwo ari mu gitondo ntabwo ari ukurota. Bihagaze gute? N'abatware gakondo bo mu ntara 26 zigize Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bayobotse irimbi mu rwego rwo gushaka imbaraga zo kurinda Son Excellence Tshisekedi Tshilombo ndetse n'intsinzi y'ingabo za FARDC na Wazalendo mu ntambara bahanganyemo n'umutwe wa AFC. Ku cyumweru ku igenekerezo rya 21 nibwo abo batware gakondo bahuriye mu irimbi rya Gombe riherereye mu mujyi wa Kinshasa mu muhango werekeye uko ibintu byifashe neza mu burasirazuba bw'igihugu. Inkuru yatangajwe n'umuyoboro wa TV witwa Bisoro TV yo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo uravuga ko bari abatware gakondo ubwo bahuriraga ku isi ya 8 z'igicuku bakoze imigenzo gakondo yaranzwe no gusenga. Ariko ibi ntabwo ari ugusenga, ni ugupfumura, kuko asenga bemeye Yesu Kristo duhuriyeho. Ndetse aba bahamagaraga imyuka mibi y'abakurambere bayisaba kugira icyo bakora ku ntambara yugarije Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni intambara bise igitero cy'u Rwanda bashinja ko rugamije gusahura umutungo w'amabuye y'agaciro ya Kongo. Abatware kandi basabye imyuka y'abakuru guherekeza igihugu muri ibi bihe bigoye barimo. Umutware gakondo wavuze mu izina rya bagenzi be yasobanuye ko we n'abagenzi be bahisemo gukora kiriya gikorwa mu rwego rwo gusaba imbaraga zidasanzwe ndetse n'iz'abakurambere mu kurinda Tshisekedi Tshilombo na FARDC na Wazalendo bari mu rugamba rwo kurinda ubusugire bw'igihugu. Mu bo yavuze kandi harimo Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Kongo Kinshasa Therese Kwayikwamba Wagner. Yunzemo ko bahisemo kujya gukorera imigenzo yabo mu irimbi rya Gombe kuko rishyinguyemo amoko yose y'abanyekongo. Bari abatware gakondo bagiye gusabira Tshisekedi mu irimbi mu gihe asanzwe azwiho kugira imikoranire yabo na hafi. Mu kwezi kwa gatatu muri 2024 kwabagejeho inkuru yavugaga ko Tshisekedi yakiriye mu biro bye abatware gakondo mu bice bya Grand Bandundu, Grand Kasaye, Grand Kivu baganira ku ngingo ziri mu mutekano w'igihugu. Ubundi turi kuwa Mungu muri iki gitondo cya kare ku igenekerezo rya 28 Kigarama 2024 na 5. Abakristo bose turitegura, harabura akanya gato ngo tujye gusenga, by'umwihariko abakatolike, abadeperi ndetse n'abasengera mu macaca atandukanye. Ese ubundi nkanya ni igiki nababwira ku bijyanye n'ibi Tshisekedi ari kuvuga nifashishije ubumenyi bwa Bibiliya? Ubundi nk'uko nabisomye mu gutegeka kwa kabiri umutwe wa 18 nasomye kuva ku murongo wa 10 ngeza ku murongo wa 12. Nasomye amagambo agira ati: ntihakaboneke muri mwe ukora ubupfumu, uburozi, uhanura, uhamagara imyuka y'abapfuye, kuko ibyo ukora ibyo ni ikizira imbere y'Uwiteka. Ibi byahise binyereka ko bihurirana n'ibivugwa mu nkuru ikomeje kugaragara muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni mu gihe kandi ahandi nasomye ni muri Yesaya umutwe wa 8 ku murongo wa 19 nasomye amakuru agira ati: ese abantu ntibakwiriye kubaza Imana yabo kuki babaza abapfuye? Ibi byerekeye ubuzima. Ubutumwa rero burasobanutse.
ntabwo ari aho nagarukiye, narongeye nsoma no muri Samweli umutwe wa 28 umurongo wa 7 kugera ku murongo wa 20, aho bagira bati Sawuli ku mupfumu w'indori ahamagara Samweli nyuma y'ibi yarahanwe kubera kutumvira Uwiteka. No mu ngoma mu mutwe wa 10 umurongo wa 13 kugera ku murongo wa 14 narasomye ati Sawuli yapfuye azize kutizera kwe kandi azize kubaza abapfumu. Yewe reka nsoreza ahangaha, ntabwo naje kwigisha liturujia cyangwa se nta nubwo ndi impuguke mu bijyanye no kubwiriza ubutumwa, ariko ibiri nibi nasomye mbihuza n'amateka akomeye nasomye mu bitabo bitandukanye bigaragaza imirwano yagiye ibaho ku isi. Yewe hari n'iyanditse muri Bibiliya yagiye ibaho, ariko ntabwo naje kwigisha histoire. Reka rero ubwo turebere hamwe amakuru akomeye agezweho, tubihuze no kuba Kisekedi Chilombo urugamba rwakomeye akaba yatangiye kwiyambaza ibijyanye n'abapfumu. Ese biraza gutanga iki? Biraza kugenda gute? Ese izi mbaraga zaba zatangiye kugenda zigaragara ku mirongo y'imbere y'urugamba? Ni mu nyemerere mu buryo bwo kuri telefoni tubaze Bwana Safari uri mu buseruko bwa Leta Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo agezweho ku mirongo y'imbere y'urugamba. Tumubaze ese ubu bukonikoni buri gukora, ubupfumu hari icyo bwahinduye ku rugamba? Ese amahoro aragaruka? Ese biraza kugenda gute? Bwana Safari waramutse neza? Bwana Safari, turi mu gitondo cya kare kuri uyu munsi wa 7 w'indwi cyase kuwa Mungu, ndetse mu Kinyarwanda abantu ku cyumweru cyase dimanche mu Gifaransa, Sunday mu Cyongereza. Ibi ni igiki byahindutse kuri ubu ngubu kugeza ubu mu birabana n'umutekano nyuma y'uko Kisekedi Chilombo atangiye kwiyambaza izi mbaraga? Ku mirongo y'imbere y'urugamba bihagaze gute Bwana Safari? Ku mirongo y'imbere y'urugamba n'ubundi nta cyahindutse, ariko harimo ubundi buryo bushya bukomeye cyane. Abenshi batangiye base koko ibi byagakwiye kuba abasirikare bakomeye bari bari mu bice bitandukanye batangiye kwikusanya ndetse bagenda bakubita abamama 23 mu ibanga rikomeye. Urumva ko byari nk'amazira, abenshi babifashe nk'amazi ikomeye cyane, buryo abenshi batangiye gutekereza ko haba hari uburyo bukomeye izi ngabo z'Uburundi zaba zaravumbuye imirwanire ya 23 ndetse bikaba bigaragara ko baba bari ku butasi bukomeye nk'uko byagiye bigaragara. Ariko magingaya kuva ku munsi w'ejo wa kuwa gatandatu, yego, mu muganda rusange n'ubundi hatangiye kubarurwa ingo ndetse n'abaturage bagiye batuye mu bice bitandukanye, bakajya babona abantu bashya mu bice n'ubundi bavuga ko kwikubitiro babaye muri uno mujyi wa Uvira. Yego, aho bajyaga babona intambara, benshi babona intambara aho hantu habakozagizeho kumva bari abasirikare babaga bari mu gisagara n'ubundi ariho bibereye, nijoro bagakora akazi gakomeye, rimwe na rimwe bakabishyura 23. Safari, kugeza ubu ni nk'izihe mpinduka zindi zihari zigaragara? Biravugwa kandi biremezwa ko ari andi mayeri mashya ari gukoreshwa, nabyo turagira ngo bitwinjizemo bitubwire. Amayeri akomeye n'ubundi nayo ngayo, ariko ubwo ni uburyo bwa mbere ingabo za FDLR zakoze n'akazi katoroshye cyane. Ntabwo zabuze abasirikare zahitanye batari bakeya ba 23. Yego, ndetse n'abaturage bakekwa kuba abasirikare ba 23. Nicyo gikorwa kibi iri huriro rya FARDC ndetse na FDLR bari gukorera muri ibi bice n'ubundi ba 23 yakoze. Ariko nanone uburyo bukomeye cyane turi mirongo y'imbere y'urugamba, ni uburyo nagutangariza ko ababiri bakomeje kugenda bakora udutendo dukomeye cyane ku rugamba. yego, ku buryo 23 yatangiye kugira ubwoba ugereranyije n'uburyo basaga nk'aho biyereka mu makarita agiye atandukanye bagiye bafata. Ariko magingaya barasa nk'abarekereje kugira ngo navuga ko mu buryo wenda bwa gisirikare simbizi neza, ariko
bavuga ko bateza mbuti kugira ngo barebe uburyo ki bakwiza umwanzi ariko ubundi basaga nk'abigereka mu makarita agiye atandukanye mu bikorwa bya buri munsi aho bagira Safari ongera ijwi ntabwo tukumva neza. ndi kukubwira ndi mu bikorwa bitandukanye basaga nk'abiyereka aho bagiye bafata bagaragara nyine mu buryo bwose bugaragara Yego. bufatika ubwo rero magingo icyo nagutangariza nuko n'ubundi ari ibintu bikomeye cyane ku rwego rwo hejuru basa nkaho nabo bateze icyo bita mbushi kugira ngo barebe uburyo ki bakwiga umwanzi ariko hari icyizere ndetse n'ibyishimo na 23 yabashe kurongera mu mujyi wa Uvira. Yego. Ni intwaro nyinshi n'ubundi izi ngabo z'u Burundi bari barasitutse aho bagendaga bazikura nyine ni ibintu byagaragaye ko babukunyaratwe yakoze akazi katoroshye ku rwego rwo hejuru. Igisirikare cya FARDC n'imitwe yitwaje intwaro bakorana hakabaho guhuzagurika ariko nakubwira ko FDN bikomeye cyane ku rwego rwo hejuru. Abasirikare basa nkaho boroheje bose babasubije mu rugo ariko nubwo benshi banashiriye ku rugamba bazanye ingabo zidasanzwe zigomba guhashya 23 nk'uko n'ubundi perezida Neva yabivuze afatanije na Tshisekedi bamaze kubona yuko n'ubundi aba ba FDN batoroshye babaha misiyo zikomeye cyane gucungira hafi ku buryo bukomeye ku buryo 23 itazongera kujya yinyegambura mu buryo buyoroheye. Yego. Ako gace konyine akazimbikiyemo imirwano kuko n'amaginga ya urusasu ruracyavuze ubuhuha. Yego. Nakubwira ko na za Kigongo hazindutse imirwano na Makobora hose kugera za Kisekesi na za Ilakala na za Twima kugeza za Mukwetse hazindukiye intambara ikomeye cyane magingo ya n'ubu n'ifaya biragoye cyane biteye ubwoba kubera yuko magingo ya 23 Yego. iri ku gitutu gikomeye cyane kubera yuko n'ubundi ihuriro rya FARDC rifatanyije na FDND Yego. bashaka gukora iyo bwabaga bagakuramo ino axe iteye ubwoba ya Tanganyika Baraka kuko ino axe yafashwe n'ubundi byasa nkaho baba batsinze ku rwego rwo hejuru kuko icyo nagutangariza ni uko ino axe n'ubundi ariyo icamo bifasha abasirikare ku rugamba nubwo navuga ko ari biva imisada kuko maginga ya intwaro zose ibyo kurya iki byose biri Bujumbura niho bituruka imisada yose ituruka Bujumbura. Yego. Indege z'intambara zihagurukira Bujumbura. Ndabyumva. Ubwo rero urumva iyi axe ya Tanganyika Baraka baramutse barifashe urumva nta musada wakongera guturuka hehe kuri stoke yaho ububiko bwaho bw'intwaro ububiko bwaho bw'ibyo kurya ububiko bwaho bw'imiti ndetse n'abasirikare bajya kuvurirwa abakumarikiye ku rugamba kuko hari ivuriro babavuriraho. Urumva rero ni activity kivuze ku buryo bukomeye cyane kuko barababwiye ko umunsi bazayifata nabo bazashyira ku rutugu kuko nta musaza n'umwe bazabona hari ikintu na kimwe kizabafata. Niyo mpamvu ubona ko babashe kubyara ku rwego rwo hejuru kuko n'ubundi nta basirikare b'intoranywa ihuriro rya FARDC ndetse na FDN intoranywa abo bavuze rero bakaba ari nk'akamenyetso bo bagenda inyuma nabo kugenda bajya babeshya ngo ariko Safari uravugira kure ntabwo tukumva neza. Ndi kukubwira ni abawaga bende bo ni ukugenda inyuma yabo babeshya kuko bamaze kubona ko abawaga bende batarinjiramo batabizera mu guhashya iyi 23 kuko nakubwira ko ihuriro rya FARDC n'ingabo z'u Burundi baracyari ku rwego rwo hejuru kuko ari abasirikare b'intoranywa ndetse n'abasansuro bagiye batoranya
abacacu bose baje ari uko bose babashyize mu rugamba kuko bagiye batreyininga, mu kubatreyininga noneho ngo bakagenda batoranyamo nyine abasirikare bari ku rwego rwo hejuru. naho kugeza ubu ku birebana na ramforo y'u Burundi iri guturuka hakurya bihagaze gute, ko bivugwa ko bavumbuye umugambi w'uko M23 yabishaka nayo gufata ibice birimo na za Karami? Ikiyaga cy'umutekano rucunzwe gute mu buryo bw'iramvura? icyo nakubwira cyo ni moto kuko n'ubundi icyo nakutangariza ni uko ku mpande zose barasa nk'aho bikomeye, ariko bikagaragara ko iri huriro rya FARDC n'ingabo z'u Burundi bafite imbaraga kurenza 23 magingo aya, kubera yuko bari gupushinga cyane bitewe n'imisada y'ibikoresho bafite ibikoresho bihambaye cyane. Yego, nakubwira yuko hari kugenda hakorwa ibitero bikomeye by'amadrone, aho bari kugenda barasa nyine uwo bahanganye ku rwego rwo hejuru. Nakubwira ko nk'imirwano yatangiye ku manywa 24 yari ijoro buri buce noheli ikaba yari ikomeye cyane ku rwego rwo hejuru, ku buryo hafi abasirikare benshi cyane ku mpande zombi. Bigaragara yuko buri ruhande rwose rumaze kubona ko nta mikino iri muri uru rugamba, ndetse bikaba bigaragara ko bose bashaka nk'abashaka kuringaniza imbaraga, ariko bakavuga ko M23 mu buryo bwa tacticoma ishaka kubanza gusa nk'aho yihoreweho iri huriro rya FARDC rifite imbaraga zikomeye, uretse ko ikibazo bajya bahura nacyo ari ukutumvikana kwabo. Ariko icyo nakubwira cyo muri ikiyaga cya Tanganyika n'ubundi kiracyagenzurwa kuri kano gace, haracyagenzurwa n'ubundi n'ingabo z'u Burundi zityaye zazanye amato karundura akomeye ku rwego rwo hejuru, n'ubundi nibo bakigenzura aka karere ka Tanganyika Baraka, ku buryo ubona ko hari n'igihe bashaka kwinjirira no mu mujyi wa Uvira. yego, mu bigaragara rero ntabwo wavuga ngo M23 ifite umutekano w'iyakisi ya Tanganyika Baraka, kuko n'ubundi buri kimwe cyose kiri guturuka i Bujumbura, imisada, ibyo kurya, kandi ntabwo bwakwira batagize amadrone. Niho ari indege niho ziri, kandi ziba zicara mu ijoro. Urumva mu gihe batari bagenzura aka gace, n'ubundi niyo mpamvu ikirere cyangagiye bigaragara neza yuko byanahindutse, kuko kuba barashe mu kigo n'ubundi bari barashinze hariya ku mupaka Kavibira, bigaragaza neza yuko n'ubundi ikirere cyose cy'isi Kivu FARDC ishobora kuba yarafashe ikoranabuhanga ryacyo nk'uko M23 yarikuye, ariko biragaragara yuko ikirere noneho yagifashe hose, ndetse no mu mujyi wa Uvira, kuko indege yarashwe y'iri huriro rya FARDC yari irimo igana Uvira. Kigaragaza ko n'ubundi basa nk'aho babaganze mu ikoranabuhanga, ndetse no kuba bafite umutekano w'iki kirere cyose. Urumva ko bitoroshye, mu gihe bamwe bari batangiye kuvuga ko baba bavumbuye uburyo bugezweho bwo kuba bahanura indege, ngo kikaba ari ikimenyetso cy'uko wenda baba bamaze kumenya situwasiyo y'uburyo izi ndege zabo zikora zinyaruka, kuko izi ndege z'intambara z'ibiro rya FARDC zinyaruka kuzibona biba bigoranye ku rwego rwo hejuru. Ushiduka barangije gutera igitero bagiye kare utamenya ngo iciye hehe, kuko ziranyaruka ziri ku muvuduko ukomeye cyane. Nakubwiye ko iri huriro rya FARDC rifite ibikoresho byinshi, habayeho ubwumvikane M23 bayisunika ku buryo mu minsi 2 yaba yageze baba bageze n'Igoma. Ikibazo ni ubwumvikane bukeya bwabuze kubera imitwe igiye itandukanye, ndetse n'abacancuro bagiye batandukanye bari rwose usanga babapingana, nicyo kibazo gihari. kuri ubu ku birebana n'urujya n'uruza muri ibyo bice ho bihagaze gute? Y'imirwano ikomeye maze igihe kinini iri kuba. Nta rujya n'uruza ruhari na gatoya, nta abaturage bose
babashe kudahunga babibereye mu nzu, ubwoba ni bwose, nta rujya n'uruza pe, kuko ku amaduka n'ubundi arasa nkaho yasigaranywe n'abawavarende nibo bajya kwinywera inzoga bafite aharimo utubari n'ibyo kurya byose nibyo bibatunze. Kuzindagisi nakubwira ko ahandi hakomeje kuba imirwano no kuri Poeze aho bacukuye indake ingabo z'u Burundi. yego bigaragaza neza ko izi ngabo z'u Burundi noneho zirimo impinduramatwara zikomeye cyane, bari gusa batanditse nubwo bitaboroheye. Nakubwira ko mu gace ka Bibogobogo na za Rwitsamuku intambara iracyari yose, yego ku rwego rwo hejuru, kandi bitari ibyo gukina bya bindi abantu baba bari kwicana umusubirizo, haba ku ruhande rw'izi ngabo z'u Burundi bafatanyije n'ibiro rya FARDC, haba kuri twirwane benshi bari gupfa ku rwego rw'hejuru. Ariko navuga ko hari uduce tumwe na tumwe twatangiye kuzamo umutekano, aho magingo ya n'ubundi hari icyizere ko hari gahunda ko hari igihe byagenda neza, bitewe n'uko muri ibi bice nakuvuga nka santire ya Minembwe nk'umutekano uracyari wose, ariko ukaba ku Rutanaga ni ahantu urimo werekeza Uvira. Nakubwira yuko hano hari ibice byinshi rwose birimo umutekano, batangiye kubona ibyo kurya, abantu batangiye kujya guhaha mu mujyi wa Uvira. Urumva ko nta kibazo giherutse. Utwo duce nakubwira ko nk'aho muri iyo misozi, uduce nakubwira n'aha muri Bibogobogo ndetse na za Rwitsamuku no kuri Poeze ho niho bikomeje kugenda biba bibi, ariko ahandi urabona ko ibicuruzwa, imiceri, za kawunga, ibintu byose byatangiye kuza. Nyine urabona ko hari hasa nkaho ubuzima bwatangiye kuza, nakuvuga nko mu Gipupu, mu Bijombo, ndetse nk'aha uzengurutse ku ndondo ya Bijombo aho bita mu Gahoro hose, urabona ko ibintu byagenze neza, urabona ko nta kibazo rwose muri rusange. abari barahunze batangiye kugaruka mu byabo. niko bimeze, kuko n'ubundi aha hose hatuye Abanyamulenge, kandi Abanyamulenge ntabwo bakunze guhunga cyane, bitewe n'uko baba bizeye bene wabo baba bari kubarwanya, ariyo twirwaneho. Akenshi na kenshi baba bari kumwe ku mirongo y'urugamba nyine, kuko nabo aribo babashakira icyo kurya, babagira gute. Ari nayo mpamvu batari benshi batera ibitero, ugasanga n'ubundi bihitanye abaturage, kuko burya nta musirikare ujya upfa kuva mu gice, bafite uburyo bakwepa. ubwo urumva nyine abasivile bo babibwiramo, kuko baba batazi gahunda zo gukwepa nk'ayo magrenade, iza mbushi. urumva kiba ari ikibazo gikomeye cyane ku baturage. yego Bwana Safari, reka tugushimire cyane, dusoreze ngaha. yego namwe turabashimiye. namwe banywanyi mudateba kubana natwe ngaha kuri imbonesha kure imwe Rudende, bashyikiriza amakuru atosoye abarabana n'umutekano, politike, ububanyi n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. dusoreje ngaha, tubashimire cyane wowe dukurikiye bwa mbere, ushonde sabone. Hasta la vista.